Somo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Isaya. Mbega ngo biraba byiza kurabukwa mu mpinga y'imisozi ibirenge by'intumwa izanye inkuru nziza ivuga amahoro igatangaza amahirwe ikabwira Siyoni Imana yawe iraganje. Umva ukuntu abarinzi bawe bahanikiye icyarimwe ijwi ry'ibisingizo kuko biboneye n'amaso yawe uhoraho agaruka muri Siyoni. Matongo ya Yeruzalemu nimuhanike, murangururire icyarimwe amajwi y'ibisingizo kuko uhoraho ahumurije umuryango we agacungura Yeruzalemu. Uhoraho agaragaje mu maso y'amahanga ububasha bw'ukuboko kwe gutagatifuza, bityo impande zose z'isi zizabona agakiza k'Imana yacu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Thank you.
Isomo ryo mu ibaruwa yandikiwe Abaheburayi. Bavandimwe, Imana imaze kubwira abasokuruza bacu kenshi no mu buryo bwinshi ikoresheje abahanuzi, natwe muri iyi minsi turimo ari nayo minsi y'imeruka yatubwirishije umwana wayo ari we yageneye kwegurirwa byose, akaba ari nawe yabiremesheje byose iyo biva bikagira. Mwana ubu niwe buranga bw'ikuzo ry'Imana n'ishusho rya kamere yayo, ni nawe kandi uhagaritse byose ububasha bw'ijambo rye. Amaze rero kuhagira abantu ibyaha byabo, yicaye iburyo bwa nyir'ikuzo mu ijuru, asumba atyo abamarayika, kuko n'izina yahawe ritambutse kure ayabo. Koko rero ninde wo bamarayika Imana yigeze ibwira itira umwana wanjye ni njye wakwibyariye uyu munsi, cyangwa se iti nzamubera umubyeyi nawe ambera umwana? Kandi igihe yohereje imfura yayo ku isi yaravuze ita abamarayika bose b'Imana bazamupfukamire. Iryo ni ijambo ry'Imana.